uwo mudamu w'umurozi noneho imyuka mibi iramwuzura ngo azashaka kumufite inzara mu gatuza kugira ngo mpfe atarangiraho imbaraga z'Imana ziramufata atangira kwikaraga nawe mbwira abantu nimujyane mu cyumba mu musengere kujya guyembuza yari kumbuza hari igihe abadayimoni babasha kuderanja gusa ntabwo ugiye mbemerera ndabwira ko mujyanye ahantu nkaza kumusengera wenda nyuma njye nimwe mumusengera nabwo umupasitori umwe araza nsanga kuri podiyumu aramubwira ngo pasiti ni ngo dayimoni ziravuze ngo ngwino ngo ngwino ngo ntabwo ziri muve mutaje ndabwira ni pu nigende uzibwire ngo ntimumutegeka aravuze ngo nimumuvemo ataje zihita zimuvamo ako kanya hanyuma rero badayimoni niribwa daga yaravuze umva ukuntu daga yabavuze daga imana imumugisha cyane yaravuze ngo intwaro zabo bafite intwaro zoroheje cyane izacu n'ikirimbuzi pari raporo y'iza satani noneho ngo niyo mpamvu akoresha amayeri umuntu ufite intwaro zikomeye urabona burya nk'abanyamerika cyangwa abarusiya ntabwo bajya kujya kurwana ahantu ngo bagende mu ibanga ariko imitwe y'iterabwoba irihisha kubera ko nta ntwaro zikomeye bagira n'abadayimoni rero nta ntwaro zikomeye bagira niyo mpamvu bihisha bagakoresha uburiganya n'amayeri ushobora kugenda watangira kubwiriza ubutumwa ukabona umuntu afashwe n'imyuka mibi utatekereza ko yamufata iyi cyane ahubwo nawe ataranabizi ahubwo se bisho wenda naboneraho kubaza ikibazo umuntu ashobora kumara igihe kinini aboshye kandi atabizi nibyo ahubwo benshi Nshuti bakunzi ba iyobokamana TV ndetse n'ibihumuriza ibihumbi hamwe na Kwizera Yesu TV ni kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko turi kumwe n'abakozi b'Imana ntabwo ari bashyashya kuri ibi bitangazamakuru ahubwo n'abantu n'ubundi twigeze tuganira ndetse abantu benshi bansaba yuko rwose nazongera nkagirana ikiganiro nabo kubera yuko uburyo baganira n'abataramyi beza n'abakozi b'Imana beza uyu nguyu ni Bishop Gatera niwe twicaranye tukaba turi kumwe na Pastor Kayitare J by'umwihariko n'abavandimwe ariko bakaba banahuje kandi icyatumye bamenyekana cyane ni uburyo bose Imana yashatse kubigishirizaho cyangwa kwereka abantu yuko Imana ikora nk'Imana ntawe uyibaza ngo ukoze ibiki maze bose baba nyine bafite ubumuga bwo kutabona nk'uko bizwi nyamara kandi baba abanyabitangaza bakomeye bakoreshwa ibintu bikomeye mu gusengera abantu mu gukora mu buhanuzi n'ibindi byose deliverance n'ibindi bizwi mu bakozi b'Imana hari iki Imana yashakaga kwerekana ndongenda bagaruye rero kuri kamera kugira ngo twongere tuganire reka ntangire mbahereza ikaze mwiriwe neza kandi muraho murakomeye murakoze cyane iyo Kamana TV na destination yacu ibihumuriza ibihumbi nk'uko babwiye nitwa Pasteur Kayitare Jean Baptiste Imana amaze imyaka 38 muri uyu murimo w'Imana natangiye gukorera Imana nkiri umusore muto ndabaramukije rero mwese abadukurikiye Imana ihe umugisha mu izina rya Yesu reka twumve na Bishop nawe asuhuze abadukurikiye ibi bitangazamakuru murakoze cyane nge nitwa Gatera Jean Pierre nange ndi umukozi w'Imana ntagura neza ko kwitandusha imyaka 8 mu ivuga butumwa ni ubimenye none ndavumbuye maze imyaka 30 maze imyaka 30 ntangiye gukizwa no gukorera Imana kuko ntangiye gukora uteka kanyanga akiniba ubwo ndi nabyibutse nabyi icyo gihe nabigiyemo ngira ngo nawe nibwo cyose muvuba ariko yari yarantanze kera ndabyumvise imyaka 8 ni myinshi rero nimwe aza kumva afite ibintu byinshi andusha azi sinzi akantu yavuze nijoro mu kiganiro cyashize ka kandi cyakizinga mu kirwa gukira igiki hari ikizinga avuze cy'umuntu ngo umuntu utazumva impanda azaba yaragize akazinga kitwa ngo iki karudosi rudosi ni imi igiki karudosi yabivugaga n'iruhande rwe ndavuga ngo uyu munsi ndavuza rudosi ngo azishyira itorero ari rigera ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari mu kigira iki bakita rudosi ni agatashe katabonwa n'amaso ndavuze mbwira abantu ngo bafite karudosi benshi abantu benshi bafite rudosi benshi bafite rudosi saba rero Imana ibahumusha cyane nanjye maze iminsi mpugiye mu bindi bintu ibyo ari byo byinshi ariko ndagarutse kandi ndabakunda banyumva Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu
Ni byiza cyane rero reka dutangire rero tubasuhuza natwe aho muherereye hose reka tubanze mu ntara y'Uburasirazuba aho duherereye murabizi yuko yuvuze Kayitare na Bishop Gatera bahagarariye Kabarondo bitavuga ngo bikabarondo ngo babasaza batabona bikabarondo iyo ako gasiro gakarafaje kanukarira ahubwo kazabashake mwaraga presente neza cyane ahantu hose uvuze ati babasaza batabona bikabarondo yego niho turi rero reka dusuhuze rero abo muri iyi ntara hose tujye mu burengerazuba majyaruguru n'amajyepfo ndetse no mu mujyi wa Kigali muri diaspora dufite abakunzi benshi badukurikira mu bihugu bitandukanye by'umwihariko abantu mwese mukunda aba bagabo b'Imana turi kumwe hano mwese mwumve yuko mbabasuhuje mu izina ryabo ndetse n'abugabo nyine bakabavuze ngo nimukomere cyane barabasuhuje mu izina rya Yesu kandi ngo barabasengera nibo babaye senga naho niba wishimye jya wifatanya n'abandi bababaye gushaka uburyo nawe wabaremera ibyishimo kubera yuko abajyana na Yesu gutabara abandi twamaze kumenya yuko aribo bazagabana umugisha w'Imana reka rero dutangire tuganira n'aba ngaba pastor reka mpere kuri pastor iyo ubona hari ibushize tuganira ntabwo ndibuze kugaruka ku bintu twaganiriye ho ibushize kuko byaratambutse ahubwo turaganira ndashaka ko tuganira ku kintu kijyanye na deliverance ndetse na nibijyanye ese deliverance n'amaturo bihurira hehe hari igihe umukozi w'Imana ajya gusengera umuntu akavuga ati Imana yambwiye ngo urabigenza gutya kugira ngo gusengere biragenda gutya kugira ngo ukorerwe deliverance nta kujya ku mutambyi mbokoboko nta kugenda kwa bamenya kera wajyagayo yitwasaga amaturo ndabizi neza yuko mushobora kuza kubihurizaho cyangwa ngize Imana ntimwabihurizaho n'ikiganiro cyaryoha rero ndagira ngo buri wese ampe aviwe kucya tekereza deliverance n'amafaranga cyangwa n'amaturo bihuriye hehe reka mbanze baze Bishop Gatera kumba cyo kibazo sinzi impamvu batinze agomba kuba arakimbajije kera n'isi yose natangiye mvuga ubundi mu bintu bigendanye no gukizwa no kubohoka ubundi muntu wakijijwe wese abagomba kubohoka yego maze iminsi mbwira abantu ko agakiza ari urugendo n'urugendo ariko nibwo dukizwa dufite ahantu twanyuza henshi hatandukanye kuko niba bibiri bivuze ngo umuntu uri muri Kristo Yesu abaye icyarimwe gishya ibyakere biba bishize ibintu byose bimakaba bihindutse bishya hanyuma rero hari igihe umuntu akizwa akabona aracyafite urugamba rwa rugamba rero afite agatekereza wenda akavuga se sinakijijwe neza sinakire Yesu ariko iyo urimo ushaka kugira ngo ubohoke neza ugomba kubanza kumenya uwo uriwe cyangwa naho waturutse kuko buriya niba turi hano Iburasirazuba undi akaba ari mu Gisaka za Rusumo hirya iriya naho n'Iburasirazuba za Kirehe buriya kuva Kirehe Ngoma Kayonza Rwamagana Nyagatare Gatsibo na Bugesera ni two turere turindwi turi mu ntara yacu y'Iburasirazuba ni ukuvuga iyo uri umunyamwuka ukagera aho hantu urahagera ukabona n'impamvu haba hatandukanyije amazina ni ukubera ko haba hanatandukanyije n'ikirere rero ihari imbaraga ziba ziri aho hantu abavuga butubo bose iyo bageze ahantu ushobora kugira ahantu ukashasanga ugiye kubwiriza ugahindurirwa kubera ko ibyo ugiye kuvuga ahantu bitandukanye n'ibyo wavuze ahandi hanyuma hakaba n'isomo rya rusange isomo ry'agakiza kuri rusange ku isi yose ariko isomo ryo kubohoka hari ukuntu ikirere kiba gifite imbaraga zikiboshye rero iyo utangiye kugira aho hantu ukabwira abantu ukaganiriza abo bantu ni ukuvuga ngo baba bagomba gusobanukirwa neza za mbaraga zibarimo ziboshya ku gace kandi cyane cyane iyo umunyamwuka wahageze urabimenya kuko hari igishobora kugera ahantu watangira kusenga dayimoni zivuye mu bantu birwamagana ntizibe arizo ziva mu bantu bikayonza uri muranyumva neza kubera ko hari igihe irwamagana baba ari abacuruzi ikayonza bakaba n'abahinzi hanyuma wagera Nyagatare ugasanga n'aborozi dayimoni nazo zigenda zitandukana bitewe n'ibyo none se wagize ngo urugero ariko sa dayimoni baba mu bashumba b'inka wa mugani buriya niwo baba mu bahinzi oya niyo tuvuge urugero urugero wenda reka mvuge no mu mirimo isanzwe tuzi yego
ntabwo daimoni ziba mu muntu wize zitandukanye n'iziba mu muntu utarize. Yes. Eh ntaga mayera ramwe. Ibi murabyumva? Eh ni nayo impamvu uzasanga abantu benshi batandukanye nkanje. Nkanje impamvu nagize imyuka myinshi mu gihe cyo ntaye nakizwa. Groupe nabanaga nayo yari tandukanye niyo Kayitare yabanaga nayo. Ngiye nabanye na groupe Kayitare abanye na groupe ko yagize amahirwe yo kwigaratinda. Yabanye na groupe y'abanyeshuri. Yego. Ngiye mpita mbiva mu vuba mbana na groupe y'abantu bita imparata. Bacuguraga itini. Bazibaga. Eh baziba bazizana nimugoroba baza bangurira dukina urusimbi. Urumva rero abadaimoni banje narwo uko gena hamagawe ntagariko Kayitare hamagawe we hamagawe ari umunyeshuri yarize we yaranatangiye no gukora akazi bimunanira nyine kubera impamvu ariko jewe ntago byo ngibyo nigeze mbyitaho. Okay. Eh ni kuba rero ngo ni nayo impamvu buriya iyo bavuga ijambo amaturo amaturo ni ijambo rikomeye cyane ngira ngo ataragera ku bintu by'amaturo namunganira kugeranye n'abadaimoni na buri gace mu nyigisho maze iminsi ntanga kubihumuriza ibihumbi ivuga ku ntambara yo mu mwuka nabwiye ko satani ntago aberahoze icyarimwe kuko byanditse muri Petero wa mbere igice cya gatanu umurongo w'umunani n'umurongo w'icyenda satani ni inzererezi ntago aberahoze icyarimwe ariko afite ibikomangoma muri buri bice byose ni ukuvuga ngo afite igikomangoma gishinzwe Afurika gishinzwe Aziya gishinzwe Amerika gishinzwe Burayi akagira igishinzwe buri gihugu igishinzwe buri ntara buri karere buri kagari na buri mudugudu na buri muntu na buri muhanda na buri rugo na buri ruzi na buri bwoko hari ibikomangoma bijye bibashinzwe hari igishinzwe buri kampani hari gishinzwe buri torero na buri toro rifite igikomangoma cyangwa zatanike gishinzwe bisomye Daniel igice cy'icumi uhere ku murongo wa cumi ukomeza icyo gice ubona uburyo Daniel yarahanganye n'ibikomangoma by'ubuperesi ndetse n'ibumedi kuko icyo gihe nibo bayoboraga kariya gace rero nicyo nagira ngo mvuge mu ntambara y'umwuka rero ugomba kumenya ibikomangoma biyoboye ahantu niyuganira n'abantu Yoweri wenda utangiye mu kwiganira iryo jambo ryo kubohoka niyo uganira n'umuntu ugasanga umuntu ari mu rusengero azi kuririmba azi kubyina azi kugira gute cyangwa azi kugira ibintu byose azi ariko iyo muganiriye mukimbika mukinjira ukinjira mu buzima bwe ushobora gusanga hari ahantu agera akagongana n'ikintu kikamunanira kikamugora kubera zambaraga we atarasobanukiwe akagisobanukiwe ubundi ni kuki ibingibi mbisunika bikanga ni kuki bigenda gutya na gutya aho rero niho hantu nicyo deliverance imaze ni ukuvuga rero nyine iramyuka yose igira buri kintu cyose igenda igira ukuntu tuvuge urumva umupolisi uri mu muhanda yibereye arimo akontrola imodoka agira ibindi urumva yarwanywa nk'uko umuntu ari kureba umurwayi amudoda amuboha buri wese afite ikintu kimurwanya n'intambara arwana nazo yego hanyuma ikindi gatera taragera ku bintu by'amafaranga kuko ni nawe uri bubivuge iby'amafaranga arabizi cyane jyewe nababwiye ko nta bimenyereye cyane muri Yesaya 10 imyaka cyane nako turaza kubimenya ubwo muri Yesaya 10 umurongo wa 27 haravuga ngo uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu uzakurwa no kuburetwa bagushyizeho. Yes. Hanyuma akavuga muri Bibiliya y'Ikinyarwanda aravuga ngo uburetwa buzamarwa no gusigwa. Ariko ntagatifu ni ikirundi aravuga ngo uburetwa buzimukira umudendezo. Hanyuma ubwo buretwa rero buba mu buryo butatu. Hari nuko hari iri jambo ryo muri Yesaya 10:27 risobanura imivumo yo mu buryo butatu. Hari umuvumo wakubayeho, hari umuvumo ukuriho, hakaba n'umuvumo ugutegereje. Umuvumo wakubayeho rero ni ibintu bikubaho ariko mu byukuri utarigeze ubigira mu ruhare kuko hari ibyaha buri cyaha burya kigira umuvumo wacyo ntanga urugero nko kwiyahura uwo muvumo umara mu muryango imyaka igihumbi gukuramo inda uwo muvumo umara mu muryango imyaka igihumbi kumena amaraso atariho urubanza kuraguza guterekera abantu baryamana basambana na bene wabo iyo mivumo uwo muvumo umara mu muryango imyaka igihumbi uko Bibiliya iravuga ngo bizabaho kugeza ku bantu bibihe igihumbi niba rero nta muntu ushobora kumara imyaka igihumbi ni ukuvuga uwo muvumo kandi ukaba ushobora kumara imyaka igihumbi ni ukuvuga ko wowe numara imyaka 80 uzapfa uzawutransifera uwo muvumo byawe by'ibihe igihumbi noneho
nukufuwa ngu haraba nurero bagenda na umufumo ariko mu by'ukuri nta ruhare babigizemo hanyuma uwo ni uwakubayeho ukuriho nibyo wagizemo uruhare nibyo utagizemo uruhare hanyuma umuvumo ugutegereje rero nibyo wagizemo uruhare ariko bizagira ingaruka kuba gukomokaho niho Daniel yagiye gusenga rero aravuga ngo ubundi deliverance mbere na mbere ntabwo ari amafaranga ahubwo deliverance mbere na mbere ni ukwihana buri cyaha cyose ukihana ibyaha byawe iby'ubwoko bwawe n'iby'abasogokuruza biranditse muri Daniel igice cya 9 uhere ku murongo wa 3 haravuga ngo nuko mpanga amaso umwami Imana yanjye mushakisha gusenga no kwinginganiriza ubusa ngo naturi ibyaha byanjye n'iby'ubwoko bwanjye n'iby'abasogokuruza jyewe iyo ndimo nyobora umuntu muri deliverance mbanza kumwumva kumva ibibazo bye hanyuma nkamuyobora kwatura buri cyaha cyose yakoze yibuka n'ibyase n'ibyangira n'ibyanyirasenge n'ibyanyina wabo nkuko iryo jambo ry'Imana ryo muri Daniel 9:9 umurongo wa 3 rivuga urumva rero abantu benshi bagenda ari imbohe batabizi kandi nkumene ribanga mbamene ribanga abankurikiye mwese nta mbohe yibohora wari ubizi nta mbohe yibohora ninde ubohora pastor ni ugusi uburetwa bumarwa no gusigwa nuwabisigiwe Yesaya 63 haravuga ngo uhere ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3 haravuga ngo umuka umwami Imana ari kuri je ngo kuko uwiteka nsize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza ngo yantumye ngo kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko no kubwira imbohe ko zibohowe no gufungurira abari mu mazu y'imbohe niki kibanza nuko yasizwe ubundi uriya n'umwuka wa Kristo wavugiraga muri Yesaya ariko n'abakristo barasizwe n'abakozi b'Imana harababisigiwe ntambohe rero ishobora gupfa kwibohora ngira ngo birumvikana noneho rero reka mbaze bishop ibyo rero deliverance iyo mivumo karande ziyo ngiyo ibyo byaha by'umuryango biruhererekane bihurira hehe n'amafaranga cyangwa n'amaturo ndabivuga nyuma ariko ubundi iyo bavuze iyo bavuze bitubutwa bwiza bw'ubwami ubutwa bwiza bw'ubwami buri mu bice bine ni ukuvuga iyo umuntu atangiye urugendo rw'agakiza agomba kubanza kwihana akakira agakiza hanyuma akitwa umuragwa hanyuma nyuma akabohoka mu buryo bw'umubiri mu buryo bw'umubiri nabwo mu buryo bwa kabiri bwo kubohoka uburyo bwa gatatu ni uko umuntu burya wese ni umunyamugisha umuntu agasobanukirwa agomba kwitwara mu mugisha Imana imuhaye hari abantu babitwaramo nabi ugasanga barajya impaka wenda ntibuze n'ingira icyo ni icya gatatu hanyuma nanone umuntu wese burya w'Imana cyangwa umuntu wese uri ku isi afite amasezerano yego hanyuma amasezerano rero agenda adindizwa n'uko umuntu abyitwayemo cyangwa n'uko Imana nayo ibona umuntu ushobora kuba tuvuge ubu ngubu wowe ejo wera cyangwa Kayitare cyangwa jyewe ubu ngubu tugize gutya ubuzima turimo ubu ngubu urumva hanyuma ubu ngubu ushobora kujya gutya nabona amafaranga menshi cyangwa nabona titiri ikomeye mu kanya gato ugasanga sinongeye kubikoza kubera iki kubera ko urwego namaze kugeramo bamaze kugera hejuru Imana ikabona imeze nk'irimo gushaka kuntakaza kubera yuko izi ko nimara kumpa ibintu birenze ibyo na ibyakagombye kuba bifashije mu murimo wayo nzawuta ikagenda rero indegera nk'uko umuntu aregera isaha ivuga umugisha rero abantu benshi bafite umugisha ariko ntibabizi ngira ngo uratekereza ko kino kiganiro ntabwo dushaka kugitindamo cyane kandi pastor abasobanuriye cyane ibintu bigendanye no kubohoka uburyo buri gace kagenda kagira imbaraga zikarwanya hanyuma ibyo byose ntago bagenda babisobanukiwe niyo mpamvu abantu bakeneye gukorerwa deliverance cyane ni ukuganirizwa ukabwirwa umuntu kuko hari n'igihe ubwira umuntu akubwira ati rwose muranatura murangerageza kwihana murangerageza gusohoka mu kintu ariko cyarananiye ariko iyo byiza amahirwe akakikuganiriza icyo cyamunaniye murimo muganira ushobora kumusobanurira mu kitondo nimo numva ikiganiro nanjye natangiye kumva radio noneho hanyuma narimo numva ikiganiro barimo bavuga amoko ya kanseri bagiye bavuga amoko ya kanseri bavuze ngo hari na kanseri ya karande hari kanseri ya karande
hakaba na kanseri nyine zindi zi cyane cyane ngo kanseri yo mu maraso na kanseri yo mu mara ngikunze kuba kanseri ya karande igende turuka mu gisekuru cy'umuntu ku buryo rero mu gihe cyakera bagakundo y'abantu hari abanyendaga bafite na kanseri izo mu maraso n'izo mu mara kubera ko batari bamenya kwivuza bigenda byokama n'abandi bantu ku buryo ngo nabana bato muri kino gihe benshi barazirwaye kandi ngo zaraturutse muri karande ya maraso ya igisekuru cyabo ibyo rero byose yugana n'umuntu agenda abisobanukirwa bimenya ukamenya neza neza intambara rwana nazo aho zageze zituruka noneho rero uri wabwiye cyane cyane ku kintu gendanye n'amaturo ngira ngo ibyo amaturo tarabigeraho ndashaka kuvuga kubihereranye no kubohoka nyine ndatakomeza kubivuga yes yes haragatabo tumaze iminsi dusoma Gatera avuze ko yatangiye kumva amakuru nta nubwo akunda no gusoma ibitabo ariko gye nubwo ntabona gye nsoma n'ibitabo ubwo umuntu yakwibaza ngo bisomote ndi nshaka umuntu akansomera mfite mare yuzuye ibitabo mfite ibitabo bya Derek Prince mfite bya Bayong Chu mfite bya Zakaria Tani fite nibitabo byinshi bya dage twese turabifite barabiduhaye ariko giyeweho haragatabo tumaze iminsi bamaze iminsi bansomera kavuga ku mikorere y'abadayimoni ka dage yavuze ukuntu ubwo nangira nimaze iminsi nigishije inyigisho kubihumuriza ibihumbi mvuga ku ntambara yo mu mwuka harimo chapitre ivuga ngo hari ikibyinshi inyuma nuvuga ngo mu bintu byose duhura nabyo ingorane zose hari ikintu cyo bitibyinshi inyuma yatanze ubuhamya burantangaza n'impamvu nyine deliverance kuriye kubaho yavuze umumama umwe warwaye kanseri noneho uwo mudamu warwaye kanseri mu gihe bajya kumusengera atangiye kumusengera ngo abona yararwaye kanseri yo mu ibere abona agacurama ikintu kimeze nk'agacurama gihubutse mu ibere rye kiraguruka gice mu idirishya kiragenda uwo mudamu yari ari muri koma ako kanya mu kanya gatarambura amaso aba muzima urumva abaganga bari babonaga ari kanseri ariko mu byukuri yari kanseri yazanywe n'uwo mudayimoni wihishe mu gacurama avuga undi mugabo wari umukozi w'Imana ngo agiye guhishirwa abona inkende iri ku rutugu rw'uwo mugore irimo kumwongorera ngo nave mu murimo w'Imana yigendere none hashize iminsi mike uwo mugore wakoraga umurimo w'Imana neza abona atawe umugabo arigendera kuko hanyuma rero niyo mpamvu ibintu byinshi byinshi bibi duhura nabyo Satani aba yihishe inyuma yabyo mu bihumuriza ibihumbi navuze no ku isomo ryitwa akagabaruzi bateza abantu mu ntambara yo mu mwuka wari uzi ko buri gace hariyo umurozi ukuriye abandi barozi ku isi hari umurozi ukuriye abarozi mu migabane mu ntara buri gace kaba gafite abarozi kandi none abarozi nari ndimubwira abantu nsobanura abantu ntabwo abarozi ari babakecuru bafite amazi atukura ushobora kumurenganya yirwariye amaso ubu hari abarozi b'abasirimu bambara neza bize babigize umwuga urumva ibi byose rero niyo ntambara turimo kurwana niyo mpamvu rero agombye kubaho deliverance uziko nanjye ejo bundi byaneye ejo bundi niyo mpamvu ngo deliverance ejo bundi twari turyamye nijoro madame ajya kwemva ikintu kirimo kiragenda agize gutya acanye itara arebye abona yeguye irido gutya ku idirishya ryacu mu nzu yacu nta mbebe ibamo nta muserebanya ubamo urumva agize gutya abona imbeba nini uzi ikintu yakoze ubwo ntabwo yaravuze ngo yavuze mu izina ry'umuntu ko agenda ntuza mu izina rya Yesu avuga izina ry'umuntu imbeba n'uyu munsi nitongera kuyibona ari we ubyivugiye madamu ni yari imwe nini iraza rero dayimoni zije mu bintu byose yego cyane ushobora no gusanga hari umunsi hano njye kubera ko nkunda kwirukana abadayimoni cyane rero niyo sinzi ikibazana hari umunsi umwana yavuye ku ishuri saa kumi n'imwe yego akase arimo kuza areba ku gipangu nka metero mirongo itatu abona harimo haraka umuriro hano iwanjye ku gipangu ahangaha imbere abona harimo haraka umuriro umwana arakomeza araza agira ngo wenda harabahacanye akihagera gutya kandi nari ndimo senga akihagera gutya agiye kubona abona kandi hari mu izuba ryinshi akihagera abona aho habonaga haka umuriro ahise hameneka amazi nta muntu yahamennye ntaki ntabwo ari umwana muto ni umuhungu wanjye wa kabiri zaburi yaravuye ku ishuri araza ageze ku gipangu ahangaha yaravuye ku kazi nako yari ku mupira nyine ageze hano asanga
harimo haraka namaze gusobanukirwa ibanga hari inyigisho none inyigisho ivuga ubushobozi bw'amasengesho mu kubuza ababisha bacu kutugeraho hari amasengesho ashobora gutuma abadayimoni batagera iwawe batanakugeraho nanjye mbere bajyaga bantera ariko nagize ubwo nsobanukirwa iryo banga ngera ku rwego dayimoni idashobora kuza ngo ibashe kunyegera ni ukuba imbere y'Imana amasaha menshi gusenga amasaha menshi urumva Joel nibura gusenga wowe iyo usenze nibura iyo usenze wasenze umara nk'uwanywa n'icyo usenga uvuga udacijika ndi gusenga ni minota icumi icumi ariko ubwo nakabije dase yinjye kubeshyara kuri kamera na wundi ni ibiri n'itatu niruka umunyantege nke rero wo mu masengesho akwiye kuba imbere y'Imana nibura nibura iri jambo nibura omwe isaha imwe ku munsi igihe cyose utangiye gusenga atari gusengera ibiryo atari gusengera ifanta igihe cyose uvuze ngo ngiye gusenga ubwo kuba imbere y'Imana nibura ni umunyantege nke umuntu ugitangira nibura isaha imwe hanyuma ndibuka umuntu umwe uba hanze mu bigo byo hanze yarambwiye ati pasiteri kugira ngo nanjye nkorere Imana kugira ngo nzabone amavuta nk'ayawe bizagenda bite ndamubwira nti ntabwo amavuta atangirwa ubuntu abakobwa b'abanyabwenge babwiye abapfu ngo ntabwo yadukwira ngo mwigire mu buhanjuzi amavuta rero buri muntu agomba kuyishakira nta kundi birashaka ari ukuba imbere y'Imana amasaha menshi arambaza ati se pasite ati kugira ngo mbashe kubuhuka abadayimoni ho baje kuntera no kunyegera ati najya nsenga igihe kingana iki muha urugero ugiye w'amasengesho njya nsenga hari igihe ngiye nkora amasaha atandatu nkazihera saa kumi n'ebyiri za mu gitondo nkagera saa sita z'amanywa mvuga ntaceceka cyangwa ahera saa tatu z'ijoro nkageza inyoni zivuga mu gitondo icyo gihe mba numva n'umururumba ngendamo ikiganza kirambitse ku munara kira nta muroza aho hantu wahagera nta n'imyuka mibi ishobora gupfa kukuvogera ibyo rero ni urwego rw'iterambere ryo mu buryo bw'umwuka kandi iyo uyitangira ukunda kuruha no kugira amavuna ndi ku munsi umwe ndi munyakabiga i Burundi maze gusengera umuntu wo mu idini ntashaka kuvuga yararwaye pararizi amaze gukira noneho undi muyobozi wo muri iryo dini ryabo ritemera Kristo araza asiga ibintu by'imiti ku modoka tugiye kugenda none umushoferi arebeye muri televiziyo aramubona kandi yari umugore ahindukiye uwo mugore ariruka aramucika ngeze kuri hoteli aho nararaga ntangiye kuryama ngiye kubona mbona igini riraje ryinjira mu idirishya rizamura ukuguru rizamura n'ukundi rirambura ukuboko kwari kuriho inzara zimeze nk'ibikoha by'inkoko rigiye kuniga ntacyashye umuriro uhubuka mu ijosi ryanjye aho ryari rigiye gufata urarikubita rigenda rijwigira nk'injangwe inizwe n'imbwa nanone ndibuka umukozi w'Imana witwa Brent Regis ari muri Philippines mu gace k'abarozi naho benshi cyane amaze kuvuga ubutumwa atashye ari kuri hoteli agiye muri dushe yagiye kumva yumva dayimoni yumva umuko niko n'umurozi yinjiye mu cyumba afashe igitanda kivana mu nguni imwe aragikaraga gishyira mu yindi nguni noneho Brent Regis yumva igitanda kirimo kirikaraga asohoka muri dushe yambaye isume abona igitanda kirikaraza kikubiza ku yindi nguni yumva ikintu gikubise kugira kiragiye ahita akingura idirishya ahita ahamagara uwo mudayimoni aravuga ngo we dayimoni ngo mbere y'uko uhunga ndagutegetse garuka hano banza usubize igitanda ngo garuka hano banza usubize igitanda aho cyari kiri dayimoni iragaruka isubiza igitanda mu mwanya wacyo irabona irahunga urumva rero ibyo ntabwo bipfa kwizana bisaba kuba imbere y'Imana amasaha menshi uwo muntu yarambwiye ati se pasita amasaha nk'ayo yawe twayabona ndamubwira nubwo ntize kubera iki ngo twebwe ngo tuba turimo gukora nibwo rero ikintu muzasaru muzajya mubona amafaranga natwe tubona amavuta niba rero ni kuko iyo ukora amafaranga urayabona niba ushatse amavuta nayo urayabona yego birumvikana hano harimo isomo rikomeye cyane urumva Yoweri ubwo ni ukuvuga ngo mu by'ukuri iyo haza kuba hatari imbaraga zirinze urugo rwanjye urumva ntabwo ibyo bintu byari bije kwaka gusa cyane ntabwo mbe bari bije kujya ngo muri kostara gusa hari ikindi cyari kibizanye hanyuma rero imyuka mibi buri munsi igenza umuntu uwo ari we wese ariko yanamugenza
ari giye yibeshye ari we buri abadayimoni baragenda bakaganira bakavuga inkuru bataho twagiye hariya twashatse kujya kwa Kayitare tubona haraka twashatse kujya hariya kwa runaka dusanga bigenze gutya na gutya nuko dayimoni zaragera zigahura zikavuga makuru ukiraho uzabaze muzehe pasteli pasteli muzehe wa guhomya rubuzi cyera twari gitarama mu giterane noneho haza umugabo witwa macumbi uwo macumbi umukoni ko nitwa minsi igize gushaka kujya kumwica hamisi uwo nguwe yatanze ubuhamya avuga ikintu yari umukoni koni avuga ikintu mu rusengero aho abakristo bamo katatu habamo abagera mu rusengero ntibakizwe nagace bagakomeza gukora ibyaha yaravuze ngo abo ngabo twabaryaga nk'isombi barabicaga bakanabarya bagatwara abakobwa babo bakabasambanya batabizi aravuga ngo igice cya kabiri nabagera mu rusengero bagakizwa rimwe bakaba bakijwe ubundi bakaba baguye aravuga ngo abagabo rimwe na rimwe twara bashoboraga ubundi bakatunanisha aravuga ngo hari igice cya gatatu rero ngo gikunda gusenga kandi cyamaramaje ngo iyo twageraga mu ngo zabo twasanga umuriro waka ku irembo nkuko nyine umwana yabonye umuriro waka kwa Pastor Gatera twasanga umuriro waka ku irembo ryabo ngo kubyo ibidayimoni byacu byazaga bikatubwira ngo kuki mwatwereje kuri bariya abantu nuko avuga rero ukuntu niko ngiye gusoreza ukuntu bateye umupasiteri tw'amacumbi bashaka kujya kumwica noneho barikora ishyiramwe ry'abarozi baragenda bageze kwa macumbi basanga urugo rwe rugoswe n'umuriro mwinshi waka ku buryo batabashije kuhagera kandi hari ahantu mu cyaro hatari amashanyarazi none ngo bagenda bavuze induru bahunga bati batumururu hariya wari utwishe ngiye macumbi nabimubajije twari kumwe Bujumbura kundahangwa ndi mfite ibiterane kuri Pentecote arambwira ati bahora baza kundoga bakagenda ati inshuro nyinshi sinanabimenya wari uzi ko buri gate inshuro nyinshi zitanabimenya ntabwo tubimenya n'ubundi ntabwo tubimenya kuko tuba turi muri protection ije ya sinzi ngira ngo tugiye gusoza ntabwo dutinda cyane yego wa mugani wawe twatarama bukarinda bwirira cyangwa bugacya kubera ko ni inkuru ndende iyo uvuze ku bintu bya deliverance ni ibintu bitinze kandi abantu benshi buri abimana abakristo benshi abantu benshi ndibuka ushobora kugenda batangira kubwiriza ubutumwa ukabona umuntu afashwe n'imyuka mibi utatekereza ko yamufata cyane ahubwo nawe ataranabizi ahubwo se bisho wenda naboneraho kubaza ikibazo umuntu ashobora kumara igihe kinini aboshye kandi atabizi nibyo ahubwo benshi njyewe nari ndi mu giterane mu rusengero rumwe i Kigali noneho nari maze icyumweru n'igice nyine ku ntambara y'umwuka umunsi wa nyuma rero twakusengesha ibyo kubohora hari abadamu babiri bava indi imwe basengera muri rindi toro naryo ntari buvuge kubera impamvu z'akazi abo badamu baza mu rusengero noneho umugera ndimo kubwiriza bo umwe yumva ngo arwaye nka malariya undi ngo yaramaze imyaka myinshi arwaye ibintu yumva adasobanukiwe nanjye gusenga umwe abantu barabohoka cyane abantu bakira ibibyimba bakira za kanseri bakira indwara tujye kumva twumva abadayimoni bavugije induru bavuze induru muri uwo mugore umwe tutangiye kumusengera mbabajije ngo nibange baravuga ngo ni 117 abadayimoni bamurimo bakimara kumuvamo ako kanya n'umurimo n'umunawe nawo bavuze induru wongera ngo yavuyemo 180 urumurumva kandi bari babizi ko baboshye none se umuntu ya niyo mpamvu muri esa 66 haravuga ngo esa 61 haravuga ngo kandi yantumye kumenyesha imboye ko zibohoye zigomba mbere na mbere ngo imbo ni ukuzibimenyesha noneho no kuzikingurira rero urumva n'amagambo abiri kumenyesha imboye ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu z'imboye urimo urumva nta mboye warumva umunyururu ushatse kwifungura baramurasa nta munyururu ujya wifungura umunyururu wese ava muri gereza ari uko bamuhoye reka twumve na Bishop akomeze ngira ngo tuvuze ibintu byandaye no kubohoka abantu benshi bakeneye kuganirizwa yego abantu benshi baganirije ntago basobanukirwa umuntu abazi ko nyine yakire Yesu umwami n'umukiza ariko akabona muragenda abona n'ingorane ahura n'ibibazo bitandukanye hanyuma iyo muganiriye umenya ikavukireye mukaganira ukamwumva n'uko abona uhera utangira kumusengera bo noneho ni ukuvuga iyo umuntu amaze gukizwa ababaye angaje mu kazi k'Imana mu murimo w'Imana noneho buriya njya nkunda kuvuga ku bintu bigendanye n'amafaranga amaturo ari mu bwoko bwinshi ari mu buryo butandukanye bwinshi hanyuma iyo turimo tuvuga wenda ku bintu bigendanye no kwigisha ijambo ryo kubohoka
iyo urimo kwigishwa kubohoka cyane cyane ku bantu bafite imizimu iturutse mu kwa wabakore bayikoreye iyo abantu baterekeraga cyangwa bakabandwa cyangwa bakafite ibintu bagiye bacisha iwabo mirongo itatu kwijana hari abantu bahura n'ingorane batazi ko ibyo bintu babo byababayeho cyane amara kubikora akajya ngo ntacyo bitwaye ntaniho rero impamvu twigisha abantu gutanga gye mbigisha cyane cyane reka mvuge gyewe impamvu nigisha abantu gutanga mbere cyangwa nyuma yo kubohoka iyo umaze kubohoka impamvu ari ngombwa gutanga cyangwa se nkabitwaranira hamwe byose kwigishwa kubohoka hari igihe uba uhanganye n'imbaraga z'ibyo watanze yego tuvuge urugero cyangwa watanzweho cyangwa batanzweho ni ukuvuga hari igihe bagira ibintu bagutangaho bakakuzirika mu mbaraga wenda z'imyuka mibi ya myuka mibi rero ifite ibintu watanzweho maze kugiramo experience ndende iyo usenze mvuga nti shingiye ku bintu uyu muntu yatanze mu bapfumu shingiye no kubyo atanze imbere y'umukozi wawe nimajumva neza ndavuze ngo irituro nirivuguruze imbaraga z'ibyo yakoreye kwa satani yakoreye cyangwa yakorewe ni ukuvuga yabigaragaza ko we wa muntu asohotse mu bwami yakoreraga yiyangaje mu gukorera ubundi bwami yego ibyo rero kubisobanukirwa biragoye cyane kubera ko abantu benshi cyane bazi ko iyo umuntu avuze ijambo amaturo abarimo kuvuga makuru y'ibyo kushaka kwikorera business ariko usomye bibiliya ijambo ry'Imana ijambo ituro ririmo inshuro ziri hejuru y'inshuro 170 hafi n'8 iyo kandi ni ituro rikora imirimo itandukanye mu buzima buriya amaturo agira puissance ikomeye cyane nayo mpamvu kuyavuga tuvuge urugero yewe nshobora no guha abantu umwanya tukajya impaka akambwira ngo nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza Yesu yaraje atubera incungu y'ubugingo bwacu urimo uravyumva neza ariko Yesu ikintu yakoze amaraso y'ikintu yakoze gikomeye yakoze ikintu kigenewe no kubabarira abantu ibyaha agakiza gatangirwa agakiza kaboneka kubw'amaraso ya Kristo hanyuma kubohoka nako ni urugendo yego umuntu agenda abyumva njambwira abantu se ubundi kwakire Yesu kandi ukaba warakije uziko ari n'igihe umuntu abadayimoni amuvugiramo atakiba atakirwana atagisambana urabyumva atacyangana yibombaritse neza ari umwana w'Imana abizi neza ko ari umwana w'Imana ariko hakaba hari izindi mbaraga abadayimoni bagenda badindiza yego urimo urabyumva ndibuka rimwe nagiye gusengera umuntu abadayimoni baravuga ngo nimubanze mutwike amafaranga ari hano ngo na ya Satani ireka intebe ziri muri iyi nzu muzivandemo kwacira na Yesu ngo mugere muzishyire muzitwike kostimu z'umugabo we n'imyenda na za matura mugere mu bitwike niho tuba telefone muzitwike simuka ndo bamaze kuyitwika telefone ndayimwambura ndabwira byose mu bihambire mu bifunge ibishoboka mbipakira ndabijyana ubijyana he iwanje urabitwara ndabitwara boba umva nkubwire kuri byagenze ntabwo nabigumanye narabitwaye ngenda bishyira mu rugo maze kubishyira mu rugo kuri buri kintu cyose nagiye mfataho mbishyira mu rugo iwanjye ku munsi wa kane biri iwanjye mu rugo naragiye nkoreye amasengesho yo kurara mborogera Imana ku munsi wa kane ndi iwanjye mu rugo turi ku meza na madamu twenyine saa sita ya telefone nari nyifite yo ntabwo nayifashaga hasi numvira soni nta simu kadirimo urabyumva irasoni imaze gusona wa muntu ndamwita madamu ahita ahaguruka ariruka arigendera ati ibi bintu by'amahano bibaye muri urugo ni ibiki ndayakira ngo niko ni gutya yahise ambwira n'ubagarijwe ry'umugore ngo niko ngo ni wowe ngo wanyambuye abana banjye ngo yatubata nasubiza ibintu byanjye ndavuga nti narabakwambuye nabagomororeye Kristo kandi ntabwo uzongera kubafata ngo none ngo ngiye gutwika inzu yawe ngo ugiye gushya urabyumva neza ndavuga nti reka shani iryo terabwoba ryanyu nimugende anshikiraho ngo telefone naceceka urabyumva neza filimi irangirira aho ngaho ibintu hashize icyumwendo ngira ndabibasubiza
nubu barabifite. Ubu babirya nta kibazo bafite. Nta kibazo bafite. Yesu mwagusa. Uri muranyumva neza. Siko Satana boha koko. Satana afite udukoryo twishi cyane. Noneho abakristo ingorane bafite zikomeye. Bashaka gukizwa ariko ntibashaka kwigishwa no gukora. Yego. Noneho rero bamaze no kwifata mu rwego rubi cyane. Rubi cyane ku buryo aye nayo impamvu usanga hafi buri bakristo bose babaye abajyampaka babaye abantu b'impaka abantu bo gucimanza abantu bakwirwa baganira bacimanza bacimpaka gusa ntago bemera kwigishwa ariko abantu bigishijwe ijambo ry'Imana a nukubanza kwakira Kristo umuntu agakizwa icya kabiri nukumenya imbaraga zi mu rwanda birimo gusengera umuntu uko agenda kubwira imibereho y'ubuzima bwe uko agenda akubwira hari n'igihe umuntu rwose ashobora kukwaturira pe ibyaha yewe waruzi ko hari igihe umuntu akizwa akaririmba akagira gutyo ni wamubwira uti ugasanga yarabyaye wamubaza ugasanga n'umwana wa gatanu mu rugi wawe wajya kureba ugasanga n'abari umuntu n'abakuru be bose barabyaye bagiye babyara batari bashaka abagabo noneho kugira ngo uhangane na zambaraga rero ugomba kumenya zambaraga izarizo ituro iyo ndivuga ndavuga ngiye uko ndivuga nshingiye nuko nsoma urumva hari abantu buriya iyo ndimo kwirukana abadayimoni mu muntu nkabirukana bakavamo bakagenda niyo utamituro nabyirukana bakagenda ariko iyo bagiye bameze nkuko abukirinyo ni mu masaka cyangwa mu muceri niyo batakomeje kwangiza we bangiza nibindi ariko imbaraga zo kubatsinsura neza mirongo cyenda kwijana iyo umuntu yumvi hari n'igihe umuntu atanga ituro rye ari tanza ameze nk'umuntu wikiza yego bapfe kubikora ngo reka ndiguye ngo none se ngo naguha ituro ngo kukingo ngo ntakize ntabwo ari guhaye kugira ngo akire yes buriya we abarese shyira mu kiguzi nkuguza ubuzima nkuguza umwenda nkuguza ikintu umwenda uraguruka ugacika nimo dukura igura miliyoni 50 gasaza hanyuma rero rya turo rye akaritanga atari tanze kuko umvisha ijambo ry'Imana akaritanga nkugura cya kintu ubona akomeza kibera muri kamereze yeah umuntu yibereye muri kamereze rero akaritanga ahubwo n'abadayimoni ikomera bakurye neza kuko nanone urakomeza ugatanga nibindi kwa Satani no kubana nukuvuga rero hari abantu bamenyereye ikindi cya kabiri biri musengera umuntu umuganiriza umuntu abantu bamenyereye kuraguza badashaka gukizwa urumva batanga amafaranga menshi ariko ntibakizwe yego nukubera iki ayamenyereye ibyo nibyo kujya mu bapfumu uri muranyumva neza ntabwo nzi niba hari icyo utari wasobanukirwa ngira ngo Pastor Kayitare mbere wenda yo kugira icyo yongeraho gatoya impamvu usanga abantu wenda birevoluta cyangwa nuko umuntu wese ugaragara ko afite impano yaba umuhanuzi yaba umuntu wadutsweho no gukora ivuga butumwa wese umuntu amuhamagara ati kugira ngo usengere banzu bigenze gutya ibyo niyo mpamvu abantu bahira baba babirambiwe awenda ikibazo nabaza kugira ngo pastor aze kubisubiriza rimwe ubundi deliverance kuba umuntu wese yitwa ko akorera Imana mukuri bivuze yuko afite impano yo gukora iyo deliverance cyangwa deliverance ikorwa nande mu buhe buri ahareka pastor akigusaba yego rakoze cyane igisubizo kiroroshye cyane urabajije ngo mbese umuntu wese afite impano yo gukora deliverance ndagisubirisha ikibazo nanone nangirika nkubaze mbese abakorerwa deliverance abakorerwa ibyitwa deliverance bose barabohoka oya ahubwo abenshi ntibabohoka yego hanyuma jyewe maze igihe nsengera abantu mu mpande zitandukanye akambwira ati nagiye kumuvuga ubutumwa runaka nagiye hanaha nabonanye n'abavuga ubutumwa bakomeye hari abambwira ati twabonanye n'abatanzania twabonanye n'abafurika y'epfo n'abaki ati ibintu bimbaho ntibyigeze bimbaho hanyuma twamara kumusengera uwo muntu akabuhoka ariko jyewe ntawe mbwira ngo amafaranga ariko umuntu yabohotse ashobora no kuyaguha ashobora no kuyaguha kandi atanayaguhaye atanayambaye agenda akomeza nkamusengera hanyuma ariko icyo nzi cyo nuko ntago ari bose keretse abasizwe yes abasizwe nk'uko byanditse muri Isaya 61 nabivuze ngo umwuka w'umwami Imana ari kuri jye kuko Uwiteka yansize urumva ntago rero abantu bose uribuka hari abasore benesike dusaba muri Bibiliya babonye Pawulo na Sila birukana abadayimoni nabo bajya kwirukana abadayimoni mu bantu baragenda baravuga ngo mu izina rya Yesu twumvanye Pawulo ngo nimubavemo abadayimoni baravuga ngo Yesu turamuzi na Pawulo turamuzi ngo mwebwe muri bande
bibira vuga ngo barabashishimura ntabwo navuze ntabwo nabashekeje ubwo mu rugo rusengero abo bamama babiri bafashwe n'abadayo bagaragaye gate ntabwo baba bafashe uwo munsi ahubwo nibwo babagaragaye kubera umuriro w'Imana uburaho hano umwe yaragiye yarasakuzaga cyane arimo no kwigaragura kuri imbere y'iteraniro none umbwira badakoreye mujyane mu cyumba bimwe musengera kugira ngo mbaye nsengera abantu bandi kuko abasengerwaga bari benshi daimoni ngo zirababwira ngo Kayitare nataza nago turi umuvemo ndababwira nti mujyane mubwira izo daimoni ngo ntago mu mutegeka ni mu muvemo ataje zagenda zimuvamo kino gihe nabwo narindi kirehe kirehe hariya nyine ndimo kuvuga ubutumwa ku itoro rya vikijesi twa twakora iteraniro hanze umudamu umwe w'umurozi imbaraga z'Imana zari zamanutse abantu barimo gukira mu buryo butangaje uwo mudamu w'umurozi none imyuka mibira mwuzura ngo azashaka kumufite inzara mu gatuza kugira ngo mpfe atarangiraho imbaraga z'Imana ziramufata atangira kwikaraga nawe mbwira abantu nimujyane mu cyumba mu musengere kujya guhembuza yari kumbuza hari igihe abadayimoni babasha kuderanja gusa ntabwo ugiye mbemerera ndabwira ko mujyane ahantu nkaza kumusengera wenda nyuma njye nimwe mu musengera nabwo umupasitori umwe araza nsanga kuri podium aramwe ngo pasti ni ngo daimoni ziravuze ngo ngwino ngo ngwino ngo ntabwo ziri muve mutaje ndabona ni pu nigende uzibwire ngo ni mu mutegeka aravuze ngo ni mu muvemo ataje zita zimuvoma ako kanya hanyuma rero daimoni ni bibwa dag yaravuze umva ukuntu dag yabavuze dage imana mu mugisha cyane yaravuze ngo intwaro zabo bafite intwaro zoroheje cyane izacu n'ikirimbuzi pari raporo iza satani none ngo ni impamvu akoresha amayeri umuntu ufite intwaro zikomeye urabona burya nk'abanyamerika cyangwa abarusiya ntabwo bajya kujya kurwana ahantu ngo bagende mu ibanga ariko imitwe y'iterabwoba irihisha kubera ko nta ntwaro zikomeye bagira n'abadayimoni rero nta ntwaro zikomeye bagira ni impamvu bihisha bakoresha uburiganya n'amayeri nta ntwaro zikomeye bagira hanyuma kubiheranye no kubohoka rero hari nk'uko nyine Isaya 61 abivuga ni uwasizwe ntabwo ari abantu bose no muri Luka igice cya kane Yesu yarongeye abisubiramo yaravuze ngo umwuka w'Imana ari kuri njye ngo yantumye kuvura ibisenzegeri uri murumva hanyuma n'abantu babisigiwe ntabwo ari bose hari abantu bose hari igihe twari turi nari ndi Uganda kuko bene sikewo bari bashatse kwigana Paulo na Sila ariko ibyababayeho genzi nzu umuntu ntabwo ndi umuvuga izina yasengye abadayimoni bamwinjamo baramwica yasengye umuntu urwaye abadayimoni bamuvamo bajya mu wabasengye baramwica rupfa baramuhamba hari igihe yowe hari igihe tugiye kugenda ndi Uganda ndimo nigisha haza umusore arigisha arandusha ariko arandusha urabyumva neza amaze kundusha uwo mwanya ahita abwira abantu ati mwese abashaka kumusha muzane hano amafaranga barayazana bayamurundaho uzi ikintu cyabaye twaragiye dusanga arimo arayanywera dutashye dusanga arimo arayanywera mu kabari arimo anywa inzoga nyinshi yasinze kandi bukeye arongera aragenda arabwiriza kandi niba hari umuhungu wandushije kubwiriza yaraje arigisha arabwiriza abantu bamukoma amashyi baramuha amashyi cyane bivuga rero ngo gusobanukirwa umuhamagaro biragoye ikindi kintu cyitwa imbaraga zo gusigwa n'amavuta ntabwo abantu bose bafite impano ya deliverance urimo urabyumva neza kandi deliverance zifite ibice bitatu daimoni zikava mu bantu zigahunga pe zikagenda hari igice cya kabiri urumva cyo kuganira n'abantu umuntu ukamwumva neza ukabanza kumukorera ubujyanama hari na deliverance y'ahantu hari na deliverance y'agace kaho ugiye rero reka ntange urugero hari igihe Elisa yaramaze gutandukana na Eliya yageze ahantu hakurya ya Yorodani asanga umudugudu wari ufite amazi arura imyaka itararumbaga hanyuma barabimubwira kubibazo ntabwo bari barigeze bashobora kubikora ariko Elisa yasize abohoye aho hantu hari na deliverance y'ahantu ahantu hagera tuvuge urugero nk'inaha mu Rwanda tugira ibintu byo kwirukana za nyabingi imandwa abacwezi n'ibindi n'amahembe n'ibiteka hari aho ushobora kugera ugasanga ntibihari nk'i Burundi iyo ugiyeyo ukarwana n'abadayimoni bavamo bitwa ibifukunyi za Kongo babyita za mukarayi urumva Tanzania babyita ukundi Uganda babyita ukundi ni ukuvuga rero dayimoni zigenda zirwana bitewe n'agace umuntu arimo akagenda abwiriza iyo ubwirije rero zigenda ziva mu bantu
none n'umuntu kugitike abantu bashobora kuba ari abana batanu bavukana hanyuma wabasengera ntibavemo abadayimoni b'ubwoko bumwe kubera iki umwe afite aho yabikuye uri n'ibyo mu muryango uri n'ibyo ahandi ndavuga aya magambo n'amagambo ubundi nge nigisha amasaha atatu amagambo ya deliverance nyigisha amasaha atatu nkavuga ku kintu kitwa imbabazi z'Imana imibereho y'ubuzima busanzwe imibereho y'umugisha n'imibereho y'amasezerano hanyuma nkanavuga n'akamaro k'amaturo ngatanga n'umwanya w'ibibazo n'ibindi iminsi nk'umunsi umwe kundi munsi gatangira gusengera abantu yego iyo ndi mu giterane no kuvuga ntago twabivuga ngo tubirangize ariko mu byukuri abantu barize barize cyane eh sireka pasteur abanza vujya hanyuma hari ikintu gye mvuga iyo umuntu ndimo sengera umuntu kambwira ikibazo cy'urubyaro kibazo cy'abadayimoni barawo muniga nibindi byose ntago nshobora kumubwira ngo je ntago umubwira iby'amafaranga urumva wende ubwo nibintu ntaramenye ntarasobanukirwa neza gatera arabisobanukirwa kundi umuntu biterwa na naho yaririwe nuko yabanye n'abantu ariko iyo umuntu avuze inyatsi kambwira ati mfite inyatsi mfite umwako nta sengesho jo gukura inyatsi nta sengesho jo gukura umwako igikuraho umwako n'inyatsi no gutanga icyacumi urumva niko bibiliya ivuga no gutanga icyacumi yo marati gatatu murongo w'icumi ni wa 11 haravuga ngo ngaho nibo bingeregereshe murebe ko ntazabagomorora imigomero yo mu ijuru nkabasuka mu gisha mugomoro mu kwiza ntago ivuga ngo ni musengerwe ntivuga ngo nimugire muti ngo nzahana indyanye Imana nibwihana ibintu bikwangiriza igahana inyatsi igahana ibyo bintu byose gutanga kimwe mu 10 icyo rero nukuvuga ngo nubwo uzasengerwa amasengesho angana ati nubwo uzajya kwa Ben hino bakagusengera amasengesho akomeye ariko ndavuga ku byinyatsi n'imyako n'ibihombo n'ibindi udatanga kimwe mu 10 ntushobora kuzunguka nirwo rufunguzo rwonyine bibiri ivuga rw'umugisha waruziko ijambo rivuga ngo ni mubingeregeshe murebe ko ntazabagomorera imigomero yo mu ijuru uzi ko nta rivugwa ku cyacumi honyine nta n'andi rivugwa muri bibiliya niho rivugwa honyine ngo nzabagomorera imigomero yo mu ijuru nge kandi ntabwo ari kubyigisha gusa nabikozemo ubusesenguzi naragitanze mbona uko kugitanga icyo bimaze hari igihe nabayeho nagitanga ngeze aho mpima Imana hari umuntu ugeze kuza kwigisha kusengera urwanyu kera witwaga Kabeya Kaburura atwigisha gutanga kimwe mu 10 twenda nko gupfa mu rugo iwacu twicwa n'inzara n'ubutindi ntangira kugitanga kuva ubwo nabonye imirimo Imana ikora yakugomorera imigomero yo mwiza yego niko bimeze yes reka dusozereza ahangaha tugane ku musozo ariko turasoza mutanga nimero za telefone ndetse umwe muri mwebwe adusengera kugira ngo ubutumwa bwiza mubwirije buzabashe kugira icyo bukora mu mitima y'abantu gira ngo abantu nabo bumvishe kandi intego nyine turazikomeje kuyoboka Imana TV no kwagura ubwami bw'Imana ndetse no kubihumuriza ibihumbi yego murakoze cyane nagira ngo mbasabe ibyo mutumvishe twavuze hano mubikurikirane kubihumuriza ibihumbi muzatsangaho ingisho zivuga ku bushobozi bw'amasengesho ngo muzasangamo ibyo bintu bya deliverance byo kubohoka muzasangaho iby'intambara yo mu mwuka ngo muzabona menya iby'imikorere y'abadayimoni hanyuma rero ngende pasteur Kayitare nka nimero yanjye ya telefone nakamenyetse ko guteranya 257 8 1 3 7 9 hanyuma kubari mu Rwanda nyine ni 0781 8 41 79 79. Imana ibaho umugisha cyagewe gatera ngira ngo nimero zanje ni guteranya 257 8 1 3 7 2 80 hanyuma iyo uri hano iwacu mu Rwanda uvanaho nyine code bevano kodi gwara kuri 0 7 8 8 4 3 6 2 80 yego ndeka pastor asenge yego ndagushimye mana ya Abraham na Isaka na Yakobo ndagushimiye ko wera ndagushimira kukiranukira kudukunda kandi twitaho ijambo ryawe ntago rizasubira uko ryashe niko Yesaya yavuze nkuko imvura na sherige bimanuka bigatosa ubutaka niko ijambo ryawe ridashobora gusubira uko ryaje senge abaduteza amatwi mwami hari abantu benshi bamaze kwiyumva ko baboshye ndakwingize kuko kwa gukomeye
kubakoreho iminyururu itangire gucikagurika kandi ijambo ryawe rigere ku bantu benshi rikore imirimo ikomeye uhumugisha yobukamana TV n'ibihumuriza ibihumbi uhumugisha Bishop Gatera nanjye ukomeze kumfasha no kungira neza ukomeze kutwagura no kutugira neza muri byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen, amen.